Nanone kandi twongeye kubasuhuza kandi tubaha ikaze, inshuti bakunzi ba Fabu TV mudukurikira umunsi ku munsi. Ni ya gahunda y'ubusobanuro bw'amazina atandukanye. Uyu munsi tugiye kuba twaguha ubusobanuro bw'izina Nadine. We witwa Nadine, tega amatwi wumve izina Nadine mu mico, imyifatire, ibyo uwitwa iri zina akunda, ibyo yanga, ndetse n'inzozi z'uwitwa iri zina aba afite. Iyi ni Fab TV. Cunga neza niba urebe niba utarakanze subscribe, ubanze uyikande, ndetse ukande no kukazogera kugira ngo uzajye ubone ubusobanuro bw'amazina atandukanye akugerereho ku gihe. Utwandikire muri comment nawe utubwire izina wifuza ko twaguha ubusobanuro bwaryo, ibintu bikomeze kugenda neza. Reka twihute. Izina Nadine rero rikomoka mu rurimi rw'Igifaransa, rikaba rifite cyangwa se rifitanye isano n'izina ryo mu Kirusiya Nadehida, risobanura rero ibyiringiro cyangwa se icyizere. Ni izina rifite isura y'ubugwaneza, icyerekezo cyiza cy'ejo hazaza. Bijyanye n'imico n'imyifatire y'uwitwa iri zina Nadine, mu magambo makeya ni umunyeshyaka, akunda gukora cyane, arangwa no gukunda kugera ku ntego. Ikindi, ukwihangana, agira ukwihangana, azi gutegereza igihe cye no guhangana n'ibikomeye nta gutakaza icyizere. Ukwiringira rero icyizere, nubwo aba yitonze, azi rero agaciro ke kandi ahora yifuza kwihesha agaciro. Ikindi kandi, ukwita ku bandi, afite umutima w'impuhwe, akunze rero kuba hafi y'abari mu bihe bikomeye. Bijyanye n'ibyo akunda rero, uwitwa iri zina Nadine akunda kugira intego no kuyigeraho, akunda urukundo rutuje kandi rufite icyerekezo. Kuganira ku bitekerezo byubaka ni ibintu byiwe, ndetse no kumenya byinshi no guhanga udushya. Ibijyanye rero n'ibyo uwitwa iri zina yanga, yanga ubujiji buvanze n'agasuzuguro, akanga rero kutizerwa no kudaha agaciro abandi, ubusambo n'akarengane, ndetse akanga no gutekereza nabi ku bandi nta mpamvu. Ibijyanye n'inzozi z'uwitwa iri zina Nadine, akunda kugira inzozi rero zo kuba afite cyangwa se zo kubaho afite icyo amarira abandi, no kubaka rero izina rirambye. Ikindi harimo gukundwa urukundo nyarwo rutajegajega, akanga rero kugira umuryango wishimye. Ubwo nanone ibijyanye n'inzozi ziwe, akunda rero kugira umuryango wishimye wubakiye ku cyizere n'urukundo, kandi akagira amahoro mu mutima no kugenga mu bitekerezo no mu mibereho yiwe. Ubu rero yari ubusobanuro bw'izina Nadine. Wowe witwa Nadine, twandikira muri comment utubwira uburyo wabyumvishe. Iyi ni Fab TV, turabakunda cyane. Ciao ciao.